Mbahaye ikaze ku muyoboro wa P-Mining TV, umuyoboro ubagezaho ikiganiro cya Pi Network. Bapayoners, mbere y'uko mbagezaho kino kiganiro, reka mbanze mbisegureho mu minsi ishize tudakora ikiganiro. Umuntu aba ahugiye mu byinshi cyane bitandukanye, aho umuntu atabasha kubona umwanya, ariko noneho ngiki nicyo gihe twagarutse. Mwongere mube update kugira ngo twongere dukomeze turebere hamwe ibirimo bivugwa mu mushinga wacu wa Pi Network. Uyu munsi rero ngiye kubagezaho ingingo 3 zirimo zivugwa muri uyu mushinga wa Pi Network. Nk'uko bisanzwe ngiye ugiye kubagezaho kino kiganiro ni Flex, aho channel yo ni P-Mining TV. Mbahaye ikaze. We mushyashya kuri uyu muyoboro, ukanda subscribe kandi no kunzogera kugira ngo igihe cyose ikiganiro cya P-Mining TV kinyuzeho nawe kijye kikugeraho igihe. Nawe rero wamaze ukanda subscribe, kanda like, usharinge, wandike muri comment, utugezeho update z'ibyo ukeneye. Yes, mbahaye ikaze rero. Mbahaye ikaze kuri uyu munsi. Murabizi ko turi mu minsi itoroshye, aho turimo twibuka ku nshuro ya 31 Jenoside yakorewe Abatutsi. Twibuke rero twiyubaka. Iyo bavuze kwibuka twiyubaka, ni uko iyo turimo twibuka tutagomba guheranwa n'amateka, ahubwo tukibuka twubaka u Rwanda rwacu rwatubyaye. Yes, twagiye rero. Update ya mbere tugiye kurebera hamwe muri uyu mushinga wacu wa Pi Network, tugiye kurebera hamwe update twahawe abapayona twese dukwiriye gukora, yo kujya hariya muri wallet ukajya kugira gute ku complete iriya update ubonamo igiye kwinjira hariya muri wallet. Iriya update rero baduhaye ni update igusaba kugira ngo nawe uzabashe gukora migration muri cya gihe uzaba wahawe Pi zawe kugira ngo uzimurire hariya muri wallet. Hariya rero ufashe password zawe ukazishyiramo hariya, bahita baguha update. Iriya update muyuzuze neza, ni update ikomeye cyane, ni update igusaba kugira ngo wuzuze kugira ngo nawe ubashe kwimura Pi zawe mayininze uzishyire hehe kuri available balance. Okay, iyo update rero muyitabire nk'abapayona kuko ni update ibareba kandi mwese aho muri hose. Hanyuma update ya kabiri turaza kurebera hamwe. Nujya hariya muri wallet maze kuzamo zira password, urasanga baguhaye Pi. Urasanga baguhaye Pi zingana 0.98. Buri muntu wese uri muri tentative KYC aze kujyamo asanga ariko bimeze. Guys, dufite update nyinshi cyane. Mwibuke yuko dufite n'indi update iri muri dashboard, tubwira yuko P-Fest yakoze akazi neza rwose, aho abantu benshi cyane biyandikishije kandi ari benshi. Aho map of P irimo ikora neza, aho usanga abaguzi n'abacuruzi ari benshi cyane mu mushinga wa Pi Network. Ibi rero bikaba bimo bigaragaza inzira ikomeye ya Pi Network. Hano rero dukomeje kuri uyu mushinga wa Pi Network, turakomeza hano kuri map of P, tukompaye turebere hamwe ku ma exchange ndetse na hano kuri map of P uko bihagaze. Murabizi yuko kuri exchange Pi rwose irimo iramanuka cyane, irimo iramanuka bikomeye, aho ubu ngubu igeze kuri 0.5. Numva rero ni ikintu gikomeye, ni ikintu tugomba kwitondera nk'abapayona kugira ngo natwe twirinde iki gihombo kirimo kiza mu mushinga wacu wa Pi Network. Aha ni wajya kuri Fieza of P, urasanga amamiliyoni menshi cyane. Ni wajya kuri Explorer urasanga amamiliyoni menshi cyane y'amapayi yamaze gukora transaction ava kuri ma wallet atandukanye ajya kuri ma exchange. Aha rero nubwo igiciro cya Pi kirimo kimanuka ku bwinshi, ariko ni byiza cyane. Urasanga nanone
ari byo bizatuma payi yacu itumbagira mu gihe kiri imbere. Aha rero turagaruka kuri map of P, turebe ngo se ni abantu bari kuri map of P barangana gute, abarimo bakora barangana gute. Yes, aha rero kuri map of P abantu bamaze kwiyandikisha kugira ngo bakoreshe map of P barangana na 1,180,000 by'abapayona, mu gihe abarimo bakora neza bangana n'ibihumbi 58. Ugasanga biyandikishije noneho muri iki gihe cya P-Fest banganaga n'ibihumbi 125. Murumva rero ni ibintu byiza cyane, aho abantu benshi cyane bakangukiye payi. Ibi bigaragaza yuko umushinga wa payi uko byagenda kose ni umushinga ufite imbaraga kandi uzazamuka mu gihe gitoya. Abapayona rero mwebwe mufite payi zanyu, ni byiza cyane gukomeza kumayininga, dore ko no kumayininga bikomeje. Sinagenda rero ntagarutse kuri lockup. Guys, buriya umuntu wakoze lockup yicare gakeya yiturize kuko afite amahirwe menshi. Ese ni ayahe mahirwe y'umuntu wakoze lockup? Ese ni ikihe cyiza cyo gukora lockup? Aha wibuke yuko ufite payi kuri available balance, ariko mu by'ukuri buriya kuzifata ukumva ngo urazibitse akenshi na kenshi biragorana. Ariko wifite payi zabaye locked zigiye kumara imyaka 3 zirokinze, wibuke yuko muri cya gihe cy'imyaka 3 payi zaba yaratumbagiye yarageze hejuru. Ari nayo mpamvu habayeho iriya lockup, kugira ngo abantu benshi cyane batazasesagura payi zabo. Rero n'andi mahirwe y'abapayona dukwiriye gukomeza kuzirikana, aho umuntu wese warokinze namubwira ngo wowe uri umuntu w'umugabo ufite amahirwe. Reka rero mbashimire, nagarutse mu mushinga, nagarutse kugira ngo mbagezeho ikiganiro, ni itangazo no kugira ngo narinje kubaheza kugira ngo mutamenya ko nagiye, ahubwo ndi hafi aho ngaho, nuko narindi mu bindi bitandukanye, naje ngiye kubashakira amakuru, kandi mwumve yuko noneho amakuru agiye kuza aje afite umunyu, angiye kuzana mining zitandukanye. Mwese ikaze, ndabashimiye. Duhure mu kiganiro gikurikiyeho. Bye bye.